Turabemeza. Urabona turiya tugore. Yewe, nakerewe. Si ubwo we, urabona ngo tuno turaya tundi twatinze se ko gatangiye kwivugisha nk'abasore, kavuga ko gasanzwe kavuga iyo kagiye kurora abandi bagabo cyangwa ubugore bw'iryaga. Umva we, urahoma. Wiriwe utema. Komerama. Mwazindutera? Tutazinduka se? Abandi se bagiye? Umva, inama y'indaya tugomba kuyitabira hakiri kare, n'ibere ryanjye rimaze kurwara kanseri. Gira vuba ujye kwa muganga. Njye kwa muganga kwivuza ibere se? Nanayakura ariko icyo mpfa ni ukubona umugabo ti utabona ngo ni nkawe uyafite mazima, ukagira ngo nta gihe kizagera. Imyaka 15 maze mu buraya, wowe ugira ngo niyo ubugoryi di. Nakubwira iki ngo njye kuza rero? Uzi kano gakweto umuntu nagakuye ejo bundi se? Yesu we! Cyangwa nta nubwo mwari mwarebye? Reka. Urareba di aka gakweto, umva, kugira ngo bakampe, uzi ko naryamye iminota 50 yose di. Mva nawe wanshinze. Kabwire, kabwire. Jya wambara inkweto, izo nkweto ntabwo wajya wazambazanya amasogisi, ibyo bibiri. Zizanjye. Nakubwira Aka iki? karaya rero, icyo mpfa nako nuko kigira agasimba. Singora. Kare kuko Ndebera. Mureke mbabaza ko zambaza amasogisi bituma batanjya hejuru. Ego, ndikumva waratomboye ti. Watomboye. Ariko nanjye banjye hejuru ntarwambaye, nkagerekaho no kubatwara izabo. Wada. Si ubundi utu dushinze utundi turi hehe se? Dore ko gatwaje. Reba ya mbwakazi nayo, komera washano niko bakaraya we. Dore ya ndaya nkuru none. Ese ujya guhakana ko uri indaya? Reba kano gashano nako si bwahoze. Itonde di. Abagabo mumaze iminsi mubana nibo basigaye barakujya kumirwa. Niko nyirashano we, usigaye uzi no kurerembura amaso di. Ishano ni Ishano ninde wa mbwakazi? Abagabo musigaye murana nabo muri iyi minsi sinzi uko. Ararane na bene wanyu se, wo nta mugabo ujya kujya. Umva nawe di, ndabona utangiye kuba agasirimu no kwiheba, urandebera fatwa mwa karindagire wa mbwakazi we n'udushu. Yewe, abagabo musigaye murana nabo nibo babigisha gutukana di. Urandebera aka nako rero, ubu nibwo buraya bugufi dufite muri twe. Rebe karesha ni nk'iki muremure. Ngaho ndebera ya ndaya bimaze n'igihe. Wari waragiye hose? Experience mu buraya. Sore, reka dusuhuze rero. Nyikandagirira ma. Hari ukuntu indaya igusuhuza ukagira ngo iragukandagiye cyangwa n'imodoka ikunyuze hejuru. Amaye gatata cyo mwicazwe hasi rero, dukora inama vuba. Ese turicara mu Ewe. Ngaho nyumvira icyo mpfa n'uburaya. Mujya kuza mu mwuga wanjye ko mwakoraga uburaya mukagarama aho mubonye no mu mazi hose, ubu kwicara nibyo birabarusha. Kandi ari nyine yesi nakwicara muri ibi byondo kanigere. Umva nyirashana we, ugiye kwicara aho yasema. Kanigira ahantu hasa nabi ni ukuri. Ewe we, cyaza ari umugabo ho wapfa kuhicara. Kariya gashinzi kari kazi ngo ndahicara hose, we nawe utozwa vuba. Akagore katazi kwambara, akagore katazi kwambara inkweto nzima, ubwo bose bodaboda. Wese zo wambaye ntabwo za zindi batangaga muri kompasi. Itonde ariko namwe abagore mugira amatiku, ese ntabwo uri umugore, wowe uri umugabo se? Cyo mwicazwe dukora inama yaduteranirije hano ngaho kuri uyu mugoroba. Wicaye ukanze kwicara. Icara washana. Ahantu mwicaye namenyereye kwicara muri hoteli, ego. Umenyereye kwicara muri hoteli, ariko mwashana harya ngo ni ukubera iki mutakiza gutanga umusoro di? Ntabwo ari njye wabinjije mu burayi. Ndahera kuri iyi mbwakazi, niko nyirashana. Imbwakazi ni nyoko di. Icazwa hasi se wa mbwakazi we nyine. Wicara ukagwa mu bisongo wandaya we. Umaze kubona abagabo nka batanu, utangiye kugira itako, ndabona riri kuba itako. Kuribona wandaya we. Indaya kazi. Se mbwira di, mbwira impamvu ngo utatanga umusoro ma. Ariko wandaya we, uri kubona hano uri Rwanda Revenue se? Umugabo aragenda akanyicuna akicunda ngo nje gutanga imisoro. Uzi ubuturu barya sha. Kebeke. Ye. Wowe kudatanga imisoro wagicucu we, abimenye. Afate di. Umva nyirashano we, ntako utambwiye. Umenye ko ari njye wakwinjije muri uyu mwuga. He. Bwakazi nawe y'umukara we. Umva nkubwire di, umva nkubwire, n'undi munsi utazongera kugira amafaranga nawe umutu unsaba di. Ni icyanjye mba natanze, ntabwo ari icyawe. Umva ndamusetse ego se ko katangiye kunanukara, gatangiye kubura abagabo, none karashaka kuyadukuramo. Uramwaye di, nta nubuze byose urarutanze ego. Kamwe cyane ntabwo ikintu Uri kureba nawe rero. Ishano ni so na sogokuru. Umva wa akazi utamenyera. Umva. Ubundi kunanuka namaze di. Uzi igihe maze mu buraya. Ahubwo sidaragira akazongera akazo. Kafashe. Kabwiye. Umugore si uburaya. Ubwo namwe murigumuye mbese. Niba turinda uri kuza kugusaba amafaranga Sawa nyiramwiza we. y'abamotari. Ubona warabaye n'akayobe, ntawamenya ko wasaga n'iyi mbwa. Bwakazi nyoko di, urukumva. Utonde no n'undi muntu. Bose icazwa nyine. Kicare mu isonga. Batangiye kwibere di. Kubona uri kuba n'inzobe wenda wowe wagira ikintu kimubwira. Uravuga ngo ni indaya, indaya ni wowe wajyanye indaya. Muri make nawe urigumuye, ntabwo watanga umusoro nk'uko wawutangaga. Uri kumva bimaze kukuzonga neza neza. Nabonye ufite n'akamoto mu muhanda, mbese umwuga nakwinjijemo warawumetirije neza ku buryo utakongera no kugira ikintu yiteye. Ariko Sorry, don't cry, don't Ufite cry. isoni, ufite isoni, wabonye ndayigira isoni se? Cyagiye ni wowe ubizi wenyine. Ibiki se? Natwe uwo mwuga twarawukoraga kera. Ubu rero muri makeya nawe urigumuye. Sawa di, ndi kubabonera ubusa, isoko ry'abagabo ndarijana. Nyibwirire ma ko kamaze k'umutwe mubi nako. Ngaho nawe vumvura twumve ko ugiye kuvuga nk'izi mbwakazi ngenzi zawe. Wowe si ukwiziga hehe? Jewe ndi Uri imbwakazi ukaba indaya, byose byose dufatanyije umwuga umwe. Ariko umenye yuko ari njyewe wabinjije mu mwuga byi ba nyirashano mwe. Eha, niyo mpamvu ufite n'amaguru meza. Mbese kuba mfite amaguru meza di, weho ntabwo mbona haraje n'ibitesi isema. Ahubwo ongeraho amaribori. Maribori, hanyuma nawe ntabwo watanga umusoro. Wikise. Uri kumva umaze kubyimba nawe. Umva. Wayumvishe. Icyo twashakaga twarakibonye. Mwashakaga iki sema? Abagabo bari buri nimugoroba, ku manywa, yego. Bimenye wakabimenye. Ubwo nawe mbese muri make urivumbuye, ntabwo watanga Cyane. umusoro. Cyane, hari igihe ugira ngo bariya bagabo uzongera kubabona byiza. Wowe wanyibwirira ma. Kubwira icyo. Akanakorera uretse gatoya wa mbwakazi we nawe. Aka kantu kajya kwinjira mu mwuga kareshyaga n'ifuni ihamba imbwa, none ubu karageragereje gasigaye kameze nk'igikombe cyubitse ku meza. Niko di, harya ngo abagabo nawe basigaye Mu gitondo, saa sita na nimugoroba sigaye nirirwana nawe wagashano. Ubwo nawe muri make urankatiye pe, ntabwo watanga umusoro. Ndagukatiye wakabona. Utagira ngo ubwo burebure ufite bungana n'ubw'ifuni ihamba imbwa. Uziba wakaraya. Aka kantu gapfukamye kuri memory card, amaguru yanagana iri kunyumvira amagambo gafite k'isura mbi. Ariko se wangabanyijeho umunwa wagashano? Umva, ushobora guhaguruka ukava muri iyi nama nimba udashoboye no kumva ibyo abandi bari kukubwira, washano. Wibona nsandaraho wakabona. Wibuke icyaro nagukuyemo nkaza kugutuza mu mujyi kugira ngo urebe ko watemba itoto, ukaba utangiye kuba muremure, wakiwaniwe usa n'igiti gituriye umugezi. Washano wose utangiye kuzana iminkanyari mu maso, wari wabona umukobwa uzana iminkanyari? Okay, urakoze kundaburiza, gusa Imana yanyimye imvi n'iminkanyari. Yego ndashaje pe, uburaya mbumazemo imyaka iyo kenzi, ariko ntabwo wakagombye kunyiryaho. Abagabo bagera igihe bakabura di. Umva, wowe umaze no gusaza, uragira ngo se hari uwundi mugabo uzongera kukwiteza? Niyo mpamvu rero uri kuza uri Sorry, don't cry, don't cry. Turakwiyamye wagashano. Aka kantu karesha n'ipfuni ihamba imbwa nako ubwo karankatiye nyine, none Zibaho nagira wakagoryi, vuga. Nyibwirire nyirashano we, ko mbona umusatsi wawe mbese wabaye injwirira, ko mperuka ufite direde. Uwanjye se ubona ute di? Mfite menshi ku mutwe, utagira ngo ni umusatsi wa, uzi ko ntawubara. Ni menshi wakuye nawe wakuye. Ese ntayikura ati ugira ngo umwuga w'uburaya ntabwo uduhemba? None njye nawe ugumemo. Uraguhemba, niyo mpamvu utangiye kwambarira amasogisi mu nkweto nk'izo ngizo. Si byo byo wabikuye hera? Iyi nda iri kugenda ikura mu mwuga. Mu mwuga, yego. Iracya kambara neza uko nambaye nkawe. Ariko ndabona ko umwuga umaze kuwucengera, na ka kajwi keza wari ufite karagiye, usigaye ufite baze isumbuye ya sogokuru wa siko. Ndabona ibintu biri kujyamo neza. None nawe warashize. Ubundi wabonye inda yigira imbwana. Hanyuma se wowe udafite imbwana? Wagira ngo utera amavoka noneho kugira ngo ubyumve. Umva, udashaka gusesereza, udashaka gusesereza. Mbwira icyakugenzaga. Icyangenzaga ni icyakuzanye nyine. Uyoboye ko ari ugutanga umusoro, usorera ngewe wakwinjije mu mwuga, wampa akazi. Hari icyawe inanga. Nese ushaka gutanga n'icyanjye? Zana ibyo byawe. Umva nawe mwiyana washano. Ishami nakubwiye ni ishami ry'igiti wa gicucu, ikigoryi gusa. Kuri uburaya nabwo rero niko wekere gufi we. Indaya, indaya imenya indi nakubwiye. Wagashano wese. Ngaho ndebera twa tubuno kari gafite, wajya n'utubaho. We twarashize. Ariko reba buridi. Ahubwo se nimundebe, reba za nkweto. Wajya reba. Ubwato washizemo. Twajya neza gukura jana kwikorera ibitoki, indaya mbi wajya neza. Uyu maboko yayisigiwe na sogokuruza. Ubu ni nayo ishasha tuyicuruza amakara n'igitoki, wowe uri hano uri gukora iki? Usa n'umuntu utarajya, n'umuntu utarajya ntabwo afite n'izo nkweto. Murakoze, mwabuzwa n'iki se k'amafaranga? Mva washano. Nawe uri inshinzi, ubwire ubusa, nawe kuvuga ubusa. Cyari gufi, nyibwirire dusoze inama hakiri kare. Ndabona aya maraya yo nta kintu ari kumbwira. Nkubwire iki kandi magana? Buza akaruru gake, hano ntabwo turi gutanga impundu ku muntu wabyaye cyangwa ahantu bakoresha uko wambura akazi. Baje kumusambanya, hari ubwo aribo basambanya. Gasambane n'ibishwi n'ibinyoni, gasambane n'ibitera bigenzi byawe. Aricaje mba ntanga sinicaye. Gatanga icyawe uri kugihora ubusa, kitazagira n'icyo kikungurira wambwa akazi. Uransora ntunsorera? None ushaka iki? Nshaka ko unsorera washanuye, icyo utumva ni iki? Dore hasi ndi umusoresha waricawe ntanga. Ushaka gutanga icyanjye se ko aricyo nababajije mwandayamo? Jya kugitanga bari bwo bagusorera. Hanyuma rero harya ntabwo ari njye wakwinjije mu mwuga di? Warakoze, kandi ibyo nagezeho n'icange ntatanze, ntabwo ari wowe Ubwo nawe muri make urankatiye, urandebye, ubona nta kintu mvuze ku buryo wavuga ngo warakoze, ngo nta yego di ntabwo. Imbere wa ndaya. Ufite n'inkanyari ntizakaka, ngo niboneka kuko ufite indayi ishaje. Yego di, ndabona ibintu bikomeje kugorana, sa naho njye wari umuyobozi wanyu mutakinshaka. Mureke dutore undi muyobozi, gusa sinzi ikintu murandebera. Wanda tuva no mu igurupe. Ntabwo tugushaka mu Aho timu yacu. genda, genda. Genda. Oya, ntabwo biri ngombwa ko ngenda. Ubundi nagiraga ngo tubanze tunaganire, ahubwo mwareka tugatora. Ariko wari wabona indaya ifite ubwanwa? Yesu we! Habaho indaya ifite ubwanwa? Erega irashaje. Nese iyo umuntu yatangiye kuva kera akiri umwana wakigoryi, utari ubera n'ikigoryi. Ariko ntawamenya, ubanza y'inda ivuka ku bagabo babiri. Isa n'ikigabo. Mwana wagira ni Oh, sorry, don't cry, don't cry. Mbega kabiri kanyerera! O gasigaye gahana kandi mbere karanyerera. Umfati wambwa akazi, wowe utazi uzanaho ibintu by'ukuri. Gabanya uri Umfati kubona ukuntu akabiri. Ntabwo usokoza, nubwo nshaje ndacyafite n'imbaraga, uranyumva neza? Ngaho Wandaya. nsokoza, ngaho nsokoza. Akantu katagira n'amabere, cazwa aho ngaho. Wowe Karindagira. se garihe? Ntabwo gashize. Yaramaze di, bwabuzwa n'iki gushirira? Yego, kuko wagira ngo ni ndabaga, ni ukuri. Mureke rino shano, n'ubundi wajyana ingona basize amafu. Ariko se buriya we muri iyi minsi usigaye ubona abagabo? Njye barabuze, ni ukuri, ewe. Irandasi ntabwo yaba ameze. Njye ni umwe ku munsi kugira ngo n'uwo ngiha ni ikibazo, ariko bambwiye nanjye uko hari indaya muri iyi minsi isigaye ari gutwara abagabo b'abandi. Umva, nazagica, umva, nta kintu yazambwira, ni uko umva njye nazahita ngenda, nazamushaka, ntabwo nazabura umuntu umuha, umva, ntabwo nazabura umuntu ngiha akagenda akakimuncira, ni ukuri. Ariko Birababaje. turamufatira ingamba. Reka mbageze Oh, sorry. babwire, umwuga w'uburaya ni umwanda, umwanda gusa. Kwibesha, ukibesha, ukizunguza, ukizunguza, akajya kugucukura, bagucukura, barangiza ugatahira indangiye zawe ziri kugutuka gusa. None ejo bundi hari ikigabo cyankubise ubuturu nka 15. Mana we, umukobwa wavuye warebye. Reka rero mbageze hano kantahe, njye kureba niba nabona ikigabo cya nimugoroba. Tuzasubira tubwire ko uburayi wabonetse. Eee. Yarizwa.